uyutangiye ureba yitwa Gerard Mbabazi. Ni umunyamakuru wa RPA ukomeye cyane w'umuhanga ukunzwe cyane kubera ijwi rye ryiza ryasajije abiganjemo ab'igitsina gore. Uretse ikiganiro cyitwa Inkuru Yanjye kimaze kwigarura imitima y'abatari bake gica kuri shene ya YouTube. Yamamaye cyane mu bindi biganiro by'imyidagaduro birimo nka Samedi Detente cya Radio Rwanda, Zoomin cya Televiziyo y'u Rwanda n'ibindi. Uyu munsi tubaza kuganira n'umukobwa umaze kumenyekana cyane, amaze kuba kimomo wa mugani cyangwa ikimenywa na bose. Ngira ngo muri iki gihugu umubare munini w'abaturarwanda mwumvise mubona munamenya Vava wamamaye nka Dore Imbogo kubera indirimbo ye yaciye ibintu. Kwamara kwa Dore Imbogo kwagizwe mu ruhare rwe.